Hello guys, hello guys, I hope okay. Ese abamisi bayoboye u Rwanda waba ubazi, cyangwa se abamisi begukanye ikamba mu myaka yashize waba ubazi? Nibo tugiye kurebana, itegereze maze nawe uraza kumbwira muri commentaire. Reka turebe nomero ya gatandatu n'ubu twahereye. Nomero ya gatandatu turahasanga nde? Turahasanga nde? Kelia Ruzindana niwe mukobwa wa gatandatu, niwe twagize top 6. Murabona yuko ari umukobwa mwiza mwiza cyane, udafite inenge, useka neza ntibaseke. Ni umukobwa mwiza cyane, murabona yuko oh, akucyuri akomana, murabona ko ari umukobwa mwiza cyane. Nanjye mu rwego nemeye, murabona ko araseka neza, oh mana, araseka kabisa. Reka twihuse, twihuse cyane, reka turebe nomero ya gatanu. Nomero ya gatanu turasanga nde? Turasanga Diana Umutoni Wase. Diana Umutoni Wase nawe ari mu bamisi bo mu Rwanda, cyangwa se bayobora u Rwanda, cyangwa se begukanye ikamba. Ntimuze kumbaza ngo ni mu wuhe mwaka, cyangwa se ngo ni umwaka uwuhe ngo bayoboye u Rwanda. Oya, aho ngaho naba mbabeshye. Njyewe nabateguriye top 6 kugira ngo mubashe kubona abamisi b'u Rwanda, cyangwa se abakobwa babaye ba nyampinga b'u Rwanda. Reka turebe top 4. Buriya iyi nayo nomero ya kane, ubu niwo nagize nomero ya kane kugira ngo buri umwe wese abashe kwirebera. Niyo mpamvu mba nashyize n'amazina, sinabwo mwe basomere kuko namwe mwese muba muri n'amazina mba nabashyiriye. Uyu Divine nawe rero ni umukobwa mwiza ku mbuga nkoranyambaga, kuri Instagram aba ari gutrendinga, abasore benshi bari kuvuga ngo uriya mukobwa kabisa ni igisumba muri bose. Reka tudatinze rero, twihuse cyane, reka turebe top 3. Top 3 tuhasanga nde? Umukobwa nawe mwiza cyane, turasanga nde? Umuhoza Pascaline nawe ari mu bakobwa bayoboye u Rwanda. Mama we, mama we, nawe ni umukobwa uteye neza kandi ushamaje kandi umeze neza cyane cyane cyane, ukunda no gutembera cyane. Nawe ari muri ba nyampinga bayoboye u Rwanda, cyangwa se begukanye ikamba mu mwaka runaka, cyangwa se mu gihe runaka, mu gihe cye. Nawe ari mu bakobwa batrendinze muri icyo gihe. Reka tuyihuse, reka turebe kuri top 2. Top 2 turasanga nde? Umukobwa mwiza cyane cyane cyane, Daniela Kayumba, Darine Kayumba. Ariko mana yanjye we, oh, apucyuri, reba shyira umukobwa mwiza ni ukuri. Twihuse, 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 reka turebe nomero ya mbere. Nomero ya mbere turahasanga ndi ari we twagize uwa nyuma, cyangwa se uwa mbere uba rusumba bose, Ineza Kesia. Ineza Kesia nawe ni umukobwa mwiza uri gutrendinga ku mbuga nkoranyambaga, akahatwika hagashya hagashya akibanukira. Nawe ari mu bakobwa beza bari gutrendinga, bayoboye cyangwa se bafashe ikamba muri nyampinga u Rwanda. Guys, ntiwibagirwe gukanda subscribe, ni amazimwe, kuko udakanze subscribe wawe umpemukiye.